Maze nkwe kuri aka karikeri, ubundi mbone gukora imiti. Ewana, sigarana ko reka bari komeraho, kuko ntabwo napfa kubyizera neza. Tabikora, numva ritabikorara. Banza bamangitse. Gashyiraho akantu keza. Abantu, itabi ndumva wapi, bitarimo birahura. Mana we, akantu se! Uyu muntu wakamaye nawe niba yamangitse. Bacuruzi b'iki gihe baba bashaka amafaranga y'ubusa. Ewana, ntabwo biba binyoroheye kanjye nanavanga. Abantu bamaye aka kantu ntarizira bamaye, Mana yanjye. Ariko njyewe mfite uburyo mvanga imiti, ntabwo njye wanyishinga. Ewana. Ewana, kankavange. Ndabona n'ikirere kimeze nabi, ubushyuhe bumeze nabi. Aba nabo ntabwo bajya babusohora bumeze neza ku buryo umuntu yahita agashyiramo. Mana yanjye, ni ibibazo, ntabwo biba byoroshye. Yewe, Mana yanjye, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Rama bakampa ibivunga kuri totora rirandushya, usanga ndimazeho nk'amasaha 2, kandi ubundi njya nkakora iminota itagera nko muri 2. Ni hatari musaza, ni hatari kabisa. Ko nta kibazo, nshaka hari igihe kingana ariko ndakanywa tu. Igihe nari maze aka kantu ntakanywa. Urabona ukurikije ikintu rino shyamba, uraribona. Njye mbona hano harimo abantu banywa ibiyobyabwenge. Oya, ubundi izi mbaraga dukoresha twirirwa duhiga urubyiruko rw'ibiyobyabwenge, twakagombye kuba dufite ibindi bikorwa byinjiriza leta dukora. Kabisa, nk'ubu ngubu urabona. Ariko hasi ubu ngubu iri shyamba Njye ndabona ritari ryeru kabisa. Oya. Reba Ubundi nka buno buhuru ukuntu baba buri aha. Oya. Ah. Ubu bundi baba bicayemo hano hafi, ariko sinzi ibintu ndi kumva. Ariko nanjye ndi kubona umwotsi hariya. Urwo si rwora, ariko turamubona, ariko nitubafata. Ngiye guca hano, ugende gake gake, nanjye ngiye guca hano gake. Turamufata, niba ari na benshi turamufata. Gusa ugenda witonze, hari igihe baba bafite n'ibitwaro n'ibintu by'ibyuma. Sawa, caho ngaho. Akantu kumva gakora umuti, uyu muntu wakambaye ngomba kumushaka kabisa. Akantu kari kiriya rwose, kandi ndumva ari salama. Ni ugushira nanjye nshyiraho akandi, ariko ndabona ibintu ari sawa. We, ko burya abantu batanywa aka kantu bagoswe. Aka niko kantu kagushyira muri mood neza, mood, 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 bayita mood. We, hagarara! Fata uwo mushaka, mufate! Oya, tuzabafata, tuzabafata. N'ubundi ni ukongera umutekano, tukajya tureba uburyo twajya dukora contrôle muri aya mashamba, kuko ntabwo byoroshye. Kabisa rwose, urabona ukuntu aducitse uriya mukinga. Oya, tuzabafata. Ni ugukaza umutekano, ibindi byo bizagenda biza buhoro buhoro. Ariko dukwiriye gushyiramo izindi ngufu kabisa. Ingufu zo rwose tugomba kuzishyiramo byanga bikunze. Sawa. Oui. Yego. Meze neza, nta kibazo. Yego, ndaje, nari ngiye kuhagera. Sawa. Karibu. Banza ukarabe intoki, sibyo? Okay, kora agapfukamunwa usibe hose. Esperanza, ¿dónde vas? Ocultando tu mirada de tristeza abandonada en la soledad. Esperanza, créeme, yo no quise hacerte mal. Te suplico me comprendas. Ya, tusanze nari ndi kunywa, ariko nyine nawe reka mbanze nkohereze agafanta, siko ushoboye se? Chéri, nta kibazo. Ni fanta. Aryoherwa. Chéri, kuri kugotomera cyane, ntabwo wari uherutse agafanta? Oya chéri, ni uko nari nje ku zuba. Birumvikana. Ariko ntabwo cyane, ni ukuri. Koko se? Ni ukuri pe, ni gakeya. Kuko numvaga icyaka kinyishe. Uhora uri mwiza pe. Koko se? Chéri, urakoze, nta kibazo. Se chéri, hano mbona hari amacupa menshi, izi nzoga zose niwe wazinyweye? Of course, ni niba wazinyweye, njye mba numva mfite icyaka. Chéri, wanserereza nkabanza kunywa cyane. Oya. Amacupa Nzinywa ni menshi. Nywa agacupa kamwe kamwe, ntabwo nywera biriya byose icyarimwe. Nizere ko utanywereye rimwe wanywa cyane. Oya, ntabwo nabikora. Ni byiza noneho. Chéri, kutaza urabona turi buganire uri aho ngaho, ngwino kameme tube twegeranye. Nze kubura gukora iki se chéri? Tujye tuganira, si ubwo uri kubona aho ngaho ikiganiro cyaba cyiza? Oya. Oya. Garuka wicare, wari Ntugajye uba wicaye umwana, ngaho icara. tuganire. Ngwino tuganire hano. Oya chéri, ntabwo nabikora, ni ukuri. Sibyo? Oya. Nawe reba ukuntu hano hantu hasa, uba waryamye ubu nisangane, ubu ni utaravuga, ubu nisangane. Ndi kuryamira hari ikibazo ko? Umva akana ko karavuga haza rwa kuko ejo watanye bubiri uri gusakurisha, ariko uziko abana bananiranye. Ariko ntabwo turi Mumaje kwigira nabi, ndebera ukuntu basa, ubu nisangahe se? Ubu nisangahe? Mama nubuze kuhakubura hano, mama nubuze kukubura hano. Mama ntabwo yahakubura. Urabikora ryari se? Ubu nisangahe se? Yari yagiye kuvoma, ariko Mwaba muri gusakuza iki? Mwaba muri gusakuza iki? Imana ishimwe, ndera mama araje, mama. Ndagira ngo mbabaze. Naze none adukiza aho Uretse wahereye. n'ukugiramo nawe niwe ahantu hasa gutya. Ariko se urabona ahantu Ah, wabyutse usangahe? Nabivuga mu gitondo kare, ariko Hanyuma naciye mu wakoze yindi mirimo. Oya, ahantu hasa Nari nakoze neza. iyindi mirimo, Dore ariko no avuye gukubura kuvoma. nari ngiye. Urumva ubu ngubu nibwo yaragiye kuza akahakura. Rero mwana wanjye nkubwire, reka nkubwire mwana wanjye, natwe umukobwa wanjye niwe mukobwa afite hano muri uru rugo. Ejo cyangwa ejo bundi ushobora kuba kose muceceke mama yibwire. Isi iri kugenda. Muceceke ariko se mwaduhaye muceceke mama wanjye. Mwana wanjye, umukobwa n'ubyuka kare amenya gukubura, gukora isuku, ntabwo waryamira ubu ibi bitotsi ejo ugasarura ingonera mwana wawe. Umukobwa afite muri uru rugo, mbabarira uzamuhesha agaciro. Ukora amasuku, unywe amazi, wumvire aba bavandimwe bawe, wubahishe Imana n'abaturanyi n'abo muturanye bose bakeneye icyitegererezo. Nawe mwana wawe wowe mfite wowe ugwa mu buryo mukuru wawe ujye umufasha, ufashe gutora, ufashe gutora inkwi, ufashe inkwi, ufashe gucyura inka. Ndakwinginze rwose, ndakwinginze uzanyurwe nka nyoko. Ejo cyangwa ejo bundi sinaba mpari, ndagusabye unyumvire. Muhungu mwana wanjye we rwose ndakwizeye, ndakwinginze abavandimwe bawe bafite ikinyabupfura kiri hasi, kandi kuva so yapfa ntabwo nigeze nizera ko bahinduka gutya. Ariko kuva narabareze ndi umugore, hari inshingano nagiye nta rwose nk'umubyeyi. Ndakwinginze nkawe mukuru wabo bamfashirize bagire ikinyabupfura kandi muzaba mukoze. Naho najya ejo cyangwa ejo bundi sinaba mpari, naho najya uzampeshe icyubahiro n'Imana, kandi uzambere abana b'icyitegererezo. Nabwiye ndabyumva, ariko ikibazo abana bawe ariko ibyo ntabwo byimwe ikibazo, ahubwo ujya wamenya icyo dushaka guhindura iyi ni isi. Ejo turashaka yuko tuzaba tugeze no reba ahantu twicaye, ariko ntawe uzi byinshi. Fata icyitegererezo cyiza cyane cyane cyane, Imana niyo izadufasha no gushyiramo igitekerezo. Ntabwo mukuru wawe yabyuka ngo ajye gutora inkwi, nawe uri mutoya ibyawe. Ujye umbabarira abakobwa banjye ukore amasuku. Nubwo nta mashuri, hano hantu ukuntu haba hasa, ibyo bintu ntabwo byaba. Tugiye kwisubira, ni ukuri tugiye kwisubira. Erega reka nkubwire, ubu uzashinga urugo rwawe, ntabwo washinga urugo rw'umunyamahanga, washinga urugo utabasha kwita ku kintu. Gerageza hano rwose hasi neza. Njye gusenga ari inyuma zimba mu gusakuza ubanye kugaruka rwose ni mama gerayo. Agereye. Gerayo kandi urakoze. Murakoze rwose kunyumvira. Mama we, mama wari witeye hasi. Oya nta kibazo rwose mama, ntacyo tugize ngo gukubita hasi. Mama ameze neza nta kibazo. Ndasitaye. Imana ishimwe. Nagerayo. Mureke njye gusenga. Yego rwose, reka ngende. Ahe, ndebera nk'iki ngiki si ibintu binesha umutwe ngaze musomere ngiye ku ndetse hano. Yes, hello. Bimeze bite? Hi, hi. Hi. Hello. Hello. Yes, baby, hi. Aho amakuru? Ni meza chérie. Ngo chérie? No, chérie. Uzi ko nta soni mfite, reba amasaha mumpamagaye, umva hari akazi kenshi mfite ko gukora. Please, mbabarira. No, don't say that, please, okay? Ngo baby si ibyo ndabirya. Listen to me. Narakubeshye ishoboye sibyo, ariko ndi gutegura ibintu byinshi kandi bizatugirira akamaro. Njye nawe? Yeah, njye nawe. So please. Uzi ko nta n'isoni ugira, urifasha urambeshya, ntaye umwanya wanjye. Ni iki cyishyura igihe se muri ibyo byose umbwiye? Come on baby. Wirakara tuza. Humeka. Please mbabarira, sinshaka no kuzongera kumva umpamagara. No, come on. Umva, mfite akazi kenshi ko gukora uyu munsi, mfite abantu banyishyura mu mafaranga atubutse, ntabwo wowe rwose twumvikana. Oh my God, no. Okay, well, reka tuze kuba nimugoroba ngure inkoko. Mbabarira, umva, izo nkoko zawe nazo nkeneye. Sawa, bye. Usuzongeye no kumpamagara, turumvikana. Sawa, bye. Ibyo bya shop, umva, mbabarira, hano mfite abantu, umva, bari kumpa amafaranga, itonde, bye. Ariko Mana yanjye, burya agahinda ntabwo kica akagira mubi. Nataye umugabo wanjye nsanga umukire, mpageze nawe barantaye. Ubu se koko abana banjye babayeho bate? Ye baba we, ubu se ubu ngubu babaye mu buhe buzima? N'akana umugabo wanjye yansigiye dore kigize akarara. Ubu se koko, Mana yanjye, Mana, ndagusabye kugira ngo uzanderere abana. Koko umugabo wanjye mukuru nzasubirayo amuhera hehe, kuko ubona isi itambuka urwo wari wambaye? Ubu se koko, Mana yanjye, wowe se ugiye he kandi? Murabona ngiye he? Ariko se nari mfite abana narabataye, n'aka nsigaranye koko ubu ngubu urumva nta soni uba ufite? Kandi se wowe ndi umukobwa wabyaye mukuru, ntabwo ari akantu. Waba we, uko byaba kose uri umwana wanjye. Mba mfite gahunda nyinshi zo kujyamo, ntabwo nzahita nza mwicara iruhande rese uzajya ununga kugeza apfuye. Narunamye kuko inzira si Wari wumirwa se ahubwo uzumirwa. Inzira si ibwira umugenzi uba iyo menya, iyo menya irabanza, icyo nakoze kigaheruka. Rwose urugo najemo si urugo, ni akaga, ni agahomamunwa. Cyangwa dore baranampamagaye kanigendere. Turina. Mishari, hagarara. Jacques. Oya, tuza. Banza tuze. Tuza. Shyira umutima hamwe, Tuza, watuje. Watuje, Jacques yabaye iki? Jacques nyine polisi. Nyine yabaye iki? Nyine polisi iramwirukankanye baramufashe. Yakoze iki? Ngwino tujye kureba Jacques. Banguka Mana yanjye, ni ukuri kw'Imana rero izi nkwi zabaye iziwe. Ubu se koko wabanyohereje gutashya mbona nta nkwi mbona. Ubu ngubu niba ari mu nyice. Yewe, ntabwo abapolisi niba natuma unaruhuka. Mana nyagasani. Ama musaza. Salamu. Meze bitese. Fresh man. Umva wenda mfasha. Ingofero. Mbese. Iyi ngiyi niyo nziza. None se. Manikote. Ubu nta nubwo nagufasha. We mikote nkwereke. Ndabona urimo uratashya. Ndimo ndatashya ariko nanjye nkunda gusenya. N'inkwi zabaye izibura. Ko mbona sano nta nkwi zihari. Ibintu ntabwo biba byoroshye man. Ko mbona aha ngaha nta nkwi zihari. Ni ukugerageza nyine. Ni ukugerageza kabisa. Tukareba. Abundi nabona ibintu bito. Ni amahoro ariko. Mana we. Mbega batipe. Asubu ntabwo baje. Umva. Batipe babirukanka cyane wagira bafite moteri mu maguru. Mana we. Banyirukanyije paka n'inkweto ziranjya kabisa. Mana we. Ntabajera. Ndabona nabaje kabisa. Ese ko nuna kuri polisi noneho ubu Jacques. Simburi. Bana nzi ko bakujyana. Ubu nibaza ko bakujyanye papa adahari. Aba iki? Ese ubundi wabatorotse ko mperuka bakwirukankana. Sinari nakubwiye. Jacques ntakuntu atari kuba ari hano. Njye nari mbizi. Basi reka nicare nduhuke. Jacques. Jacques iki? Nanjye nzabite mwana. Umva wapi nta kintu cyabaye. Kuri tubwire mperuka bakwirukanka. Nicaye naje yirukanka ambanye mu rugo. Nta kintu cyabaye. Mbega umuhungu ese nta no kutubwira. Sheri, yerekana n'igende ku tuntu nwa mu rugo. Basi ni ukuri urakoze umutima wari wamvuyemo. Yanjye zara ku rugo turebe. Ngo tuzavugana ejo. Basi urakoze cyane. One 3.1 once again. You know. Imana izaguha ubufasha nawe izaguhe ku buzima. Urye ku buzima. Usange wibuka ko nabari hasi mu buzima. Mwamfasha wenda naje kunsura. Natwe dore mwavuye gushakira za ngo zaryo. Ako kuki? Abandi bagiye kugura ariko numvise none uyu munsi. Hatari rero. Zanga ziramvura dore. Mwe kuzishakira ibyo zirya dore. Bisigaye birenze. Sha mama namusize mu rugo aryamye. Shaka kuba kiryamye hano. Umuhungu ntabwo araza. Esha, ni byiza wakoze rero. Chérie, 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 mama, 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 no, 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 no. Oya, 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 chérie, no, oya. Ubuzima? Mwana we, ntabwo bishoboka mama, mama no, mama. Oya, oya, oya. Mama, oya, oya, oya. N'abari kure bose byeri zawe barangize byeri zawe icupa ryanjye cya. Bisaba gutunga ibye Kayisari, gira neza wigendere neza yawe uzayisanga imbere, nukuri uzayisanga imbere. Izaguha nawe izaguhe ku buzima, urye ku buzima, gusa uzajye wibuka ko n'abari hasi mu buzima bafite ubuzima. Imana izaguha ubufasha nawe izaguhe ku buzima, urye ku buzima, gusa uzajye wibuka ko n'abari hasi mu buzima bafite ubuzima. Usijali na maisha ndugu.